icyo bita surprise y'agatangaza. The Trainer rero yambitse impeta, yambika umukunzi we Keza, mu gihe benshi bari bazi ko batandukanye, ariko icyo bakoreye abanyarwanda nicyo bita gutungura gusa. Abanyarwanda benshi bari bazi ko urukundo rwabo rwaguyemo incishi, ariko bagiye gutungurwa no kubona icyana n'ikindi bari kwereka isi yose ku rukundo iteka ryose rutsinda. Love always winning, uko muri kubireba byari ibyishimo byinshi ndetse bivanze n'amarira, aho Keza yarize ndetse n'umukunzi The Trainer akarira agahogora, kugeza aho Keza ahoze mbere ye nawe akamuhoza. Cyakoze urukundo ruraryoha. Ibi nibyo bita urukundo. Byari ibintu by'agatangaza rero, byari ibintu biryoshye, byari ibintu biri emotional kabisa, ku buryo abari bahari bose bumiwe koko, batababana bari bari mu rukundo rwa nyarwo koko. Ibyari bihari byose nibigaragaza ko urukundo rwabo rugihari. Amavideo mwajyaga mubona kuri YouTube bari bamaze iminsi batwika nyine The Trainer na Terisky, ibi byose bazakomeza kugenda babikora. Rero urukundo rwabo nkuko murubona rukomeje kugenda ruryoha kurushaho, abandi bakaniye bari gutora insurira, dore ko ubungubu noneho icyana kirobanuye ikindi abandi bakanuye. Reka dutegereze rero turebe ibijyanye n'ubukwe byo noneho bizaba ari agatangaza, bizaba ari uburyohe gusa. Njyewe nzaba mababereye Pilot Rwanda, njye nabagezaho amakuru menshi agiye atandukanye, cyane cyane ku rukundo ruhora iteka rutsinda. Reka twikomereze, turimo after party mu bijyanye no kwambika impeta. Proposal ya y'umusore witwa The Trainer, ubwo yateraga ivi Keza Terisky. Reka twikomereze ubundi mbatembereze uko byari byifashe. Mwirebere, mwiyumvire ibintu biri emotional byari biri kubera hano mu mujyi wa Kigali. Ni ibintu bidasanzwe. Ni Pilot Rwanda. Menshi nyamara nikanirira nawe.